Ariko kuri uyu munsi umugabo bita Paul Muvunyi burya nawe ntabwo yakundaga kujya mu Nzove. Bajyaga bapanga kujya mu Nzove kuganiriza abakinnyi, Paul Muvunyi rimwe na rimwe akabura. Ariko uyu munsi Paul Muvunyi nawe rwose yari mu bagiye kuganiriza abakinnyi. Ikindi, Paul Muvunyi kuri uyu munsi nawe rwose uyu munsi yahaye Salami 500,000 by'itike y'indege kugira ngo ajye muri Tunisia. Ayo nayo rwose yayatanze. So ngira ngo abakinnyi babaganije ibintu byinshi bitandukanye, ariko icyo bemeranyije ni uko iyi mikino ibiri, uwa Gorilla ndetse n'uwa APR FC wa derby, ni uko ariyo mikino ibiri ishobora kubereka ko bashobora gutwara igikombe cyangwa se bashobora kutagitwara, kuko Gorilla ni umukino w'igikombe cy'amahoro, icyo ni igikombe. APR FC ni umukino wa shampiyona, ni igikombe cya shampiyona bari gukinira. Urumva n'ibikombe bibiri bigeze gute, bizingiye ahantu hamwe, ushobora kurenga umukino umwe hano ukaba wagera kuri finale. Ngira ngo ni imikino ikomeye. Bemeranyije ko umukino uzabafasha gutsinda APR FC cyangwa se uzabafasha kwitwara neza ari uwa Gorilla. Umukino wa Gorilla, ikintu kiriho ni uko ngo nibawutsinda bazagira over confidence, bakagira icyizere cyo hejuru, bakagira icyizere ko bashobora gutsinda cyangwa bashobora gukora ibirenze. Ntekereza ko igihe bazaba batsinze Gorilla bazagira icyizere, ariko nabo babyemeranyije ko umukino uzabafasha gutsinda APR FC ni uwa Gorilla, kuko bavuze ko nibatsindwa na Gorilla cyangwa se bakavanwamo na Gorilla, gutsinda APR FC bizaba bigoranye, azaba ari imwe nyine bya derby. Ariko bemeranyije ko Gorilla bagomba kureba uko bayitsinda, bakazajya guhura na APR FC ibintu bimeze neza cyane. Ngira ngo igihari ni uko ibintu byifashe. Baganiye rwose, baganiye abakinnyi. Prime irahari nk'ibisanzwe, n'ubundi y'iyo kampani irahari. Ubwo gahunda nuko ziteye muri Rayon Sport. Bemeranyije ko umukino wo gupfa no gukira bazabanzamo na 11 bazabanzamo kuri APR FC ni umukino wa Gorilla, nawo ngo bazawukina nk'uko bazakina uwa APR.